Ko warwaye iki? Eh? Mubwire ko warwaye iki? Umutwe uri kumurya cyane, arimo arataka umutwe. Yego, sawa. Mana we, Mana imbabarire. Muraho mama? Muraho neza. Ni Mukarusine idatuvugana. Njye rero ndi umuganga. Ubu ngubu ndi kumwe n'umuhungu wawe witwa Rusine. Tumujyanye kwa muganga, ubu turi muri ambulance. Yabaye iki? Arimo arataka umutwe cyane cyane, ntashobora no kuvuga. Yari ari ku kazi, tumukuye ku kazi aho akorera. None? Ubwo rero sinzi mushobora kuza kuhagera ku bitaro, tugiye CHK. Reka nshakishe ukuntu mpagera. Mwana yanjye. Hari ukuntu musanzwe muzi ubu burwayi bwese? Mwari muzi ko asanzwe arwara umutwe cyane, cyangwa bimubayeho gusa uyu munsi? Ntabwo ajya akunda kurwara umutwe. Ngo sinzi icyaba cyabiteye. Ni ukuri birakaze. Ubwo muratugeraho nko mu gihe kingana iki? Ubu ngiye gushaka ukuntu nteganje. Utuye he? Ni Ikibungo. Ubwo nko mu masaha nk'atatu ibyo ari byose uraba uhageze. Nko mu masaha nk'atatu, ubwo mwibuke mumuzanire imyenda. Ubwo nicyo kuba yarya mu gihe aramutse babonye akabaraga. Ndaje ubwo. Kuko impamvu tuguhamagaye, umugore we turimo kumuhamagara ntiyitabe. Ningera ngo mumujyanye ahagana he? Kuri CHK. Nimumujyane, ndaje kanitegure nzi. Okay. Baranjyanye ubwo rero. Allo? Oui. Mama Rusine? Karame. Ni Anita Pendo, nakubeshaga, ni umunsi wo kubeshya. Uri kuri radiyo ubu tuvugana. Ariko wanyemeje, uzi ukuntu udapapa, wari tayari cyane, wari umusirikare wese umbwira ngo none. None se mama, ubwo watekerezaga iki kweli? Umva, nta kindi kintu nyine uretse none ibintu iyo bibaye nta mpamvu none se wabigenza. Ntabwo wari uri poze neza cyane. Wabigenza gute? Ikintu iyo kikubayeho nta mpamvu yo guhangayika, ubwo ni uko Imana iba yabigennye. Kandi nahoze mwumva, nashatse no kubikubwira. Kandi uzi ko twabivuze tukigera hano tukavuga ngo ni nawe turi bubeshye. Ko nahoze mwumva ahise arwara gute? Kubera ko njyewe njya nkunda kurwara umutwe nanjye. Wavuga ngo tubu ngubu umuhungu wanjye. Ntabwo ugize ngo ni abatekamitwe? Oya. Abatekamitwe. Rero utubabarire ako kanya njyewe ikintu iyo kimbayeho mpita niyumvishamo ko ngomba kucyakira. Utubabarire rero kuguhangayikisha. Haza kugitekerezaho nyuma ari uko nyine nafashe umwanya wanjye wo kugitekerezaho. Okay, sawa, urakoze. Mwari mumpabuye. Sawa, urakoze cyane kandi pole, ni umunsi wo kubesha ku ya mbere, n'ubizi ko ari umunsi wo kubesha, ahubwo hatagira abandi bakubesha ngo ubyemere. Yewe ntabwo nabyirukaga. Sawa, ugire umunsi mwiza. Yego. Okay. Reka tubeshye undi. Tubeshye nde? Reka nkubeshye yuko ya mafaranga yawe. Nzayakwishyura. Ganda murezi.